ndagusuje kwifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya kwifuriza ikaze wewe simo kubana natwe kwibutse ko iyi ari kigeni usukomeje gukurikira akaba ari cyo shakiro ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Kuri ubu imusanze ku ishuri hongeye kumvikana ikibazo gikomeye ndetse kibangamiye bikomeye cyane abanyeshuri kibatera gutaka no gutabaza. Aba bana batangaza ko badafite amahwemo bari ku ishuri baba baratewe n'iki cyatumye uburezi bwabo buzamo ikibazo gikomeye gutya nk'uko babivuga. Mbese ubuyobozi bwaba butangaza iki kuri iki kibazo abanyeshuri bagaragaza ndetse kigaragarira buri wese? Ibi ni ibikubiye mu makuru twaguteguriye. Turagusaba kudutera inkunga uyu munsi cyane yuko bidakomeye ari ukuramuse kino kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa abone ugakandaho ugategereza akanya gato n'akazugera kahazu kagakandaho ukabushimangiye ko by'iteka ryose uzahorana natwe kandi uzahorana nimero ya mbere mu kubona ibiganiro n'amakuru tudakwima kugutegurira no kukugezaho munsi ku munsi. Reka tugaruke nyuma y'akaruko gato ubundi tuze tukuramburire iby'aya makuru yababaje abatari bake. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Mu karere ka Musanze abanyeshuri baho baratabaza ndetse bakavuga yuko ikigeragezo bafite kibabangamiye ndetse kibakomereye kibabuza amahwemo kikababuza kwiga kikababuza ibyo bakora ndetse bikanatera abana bamwe na bamwe kumva bahunga aha hantu biga kuko bo babifata nk'aho batiga ahubwo bibereye mu byo bo batinyuka bakita ubucakara. Mbese aba bana ni biki bakomeje guhura nabyo? Aba banyeshuri bakora urugendo rutari rutoya kuko bakora hafi ikilometero cyose bikoreye ibiryo kandi bakabyikorera bishyushye ku mutwe mu gihe baba bari ku ishuri. Mbese ushobora guhita utekereza uti mbese kwikorera ibiryo babivana mu rugo bijyana ku ishuri si ikintu cyaba gisanzwe. Gusa icyo wamenya nuko ibi atari byo kuko ahubwo ibi biryo biba biva ku gikoni cy'ishuri byerekeza aho abana bagomba kubirira ahazwi nka refectoire. Ibaze uti byagenze ute kugira ngo aba bana bajye bagenda bikoreye ibiryo mu nzira igoranye ndetse ihanamye kuri uru rwego? Abanyeshuri biga mu rwunge rw'amashuri rwa groupe scolaire rwabirira aha ni mu karere ka Musanze bavuga uko batewe inkeke cyane no kuba bahora babungana ibiryo bishyushye babizamukana umusozi mu ntera isaga igice cy'ikilometero kubera yuko nta gikoni iki kigo cyabo bigaho bafite. Urwunge rw'amashuri rwabirira ni ishuri riherereye mu kagari ka Songa aha ni mu murenge wa Kimonyi ni mu karere ka Musanze. Rigizwe n'inyubako z'amashuri zitandukanye ndetse zikaba zitandukanye cyane ku buryo ubugaragarira buri wese aho bamwe bigira ku muhanda ahagana hepfo mu gishanga abandi bakigira ku musozi hejuru ibintu bituma hazamo urugendo rutari rutoya kuva kuri bloke imwe ujya ku yindi. Abigira ku musozi hejuru nibo batangaza ko bagorwa no gukora urugendo rwa metero 600 bajya gukura ibiryo byo kurya saa sita mu kabande n'ukuvuga ngo aho iryo shuri rindi riri kandi ngo bakajya kubizana bigishyushye kuko inyubako yagenewe kuriramo iri mu kabande isanzwe iri ntoya cyangwa se idahagije ku buryo abanyeshuri bose bayijyamo. Ibi bituma abanyeshuri batari bake babigaragaza nk'imbogamizi ikomeye cyane ndetse ibangamira imyigire yabo ibintu abayobozi b'ishuri nabo ubwabo bagarukaho. Ubwo twaganiraga n'abayobozi ndetse n'abanyeshuri ubwabo ndetse n'ubuyobozi bwo kuri iri shuri bivugiye yuko ari ikibazo gikomeye ngo kuko muri uku gutwara ibiryo hari ubwo abana bitura hasi ibiryo bikaba byameneka ubundi ngo bakaba banahakura imvune zigiye zitandukanye. Umutoni wa se Ange Marie wiga mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye yatangaje agira ati rwose ubu ngubu tureba bamwe mu banyeshuri hano twararushye. Tekereza kwikorera akawunga gashyushye ku mutwe ukakajyana cyangwa se ukakavana muri metero 600 ugenda ushya abandi bo bikoreye isosi igenda ibamenekaho umusozi wose. Mu by'ukuri ni ibintu bidukomereye
twaragowe mu buryo bufatika ni gute umuntu azaba yaje kwiga hanyuma hakiyongeraho kugenda ukora kano kazi ko mu rugo ibintu bituvuna bikomeye cyane ni mu byukuri leta nidutabare idufashe natwe iduhe igikoni ndetse duhe na refectoire ihagije Rukundo Emabre wiga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye we asanga hari ubwo bata umwanya munini cyane wo kwiga bagiye kureba aho ibyo kurya bigeze cyangwa se bajyanye indobo n'utubase bari buzamukanemo ibyo bari burye saa sita ni mu ijambo yitangarije ubwe yagize ati reba nk'ubu iyo saa tanu zigeze utangira gutekereza uburyo ujya kuzana ibiryo ku buryo byatugiyemo muri ayo masaha nta mwarimu wongera kwigisha ngo twumve yakomeje agira ati njye mbona nubwo turya ku ishuri tuba tumeze nk'ababa bagiye guhaha ibiryo kuko tubirya byaturuhije cyane ndetse twabize ibyuya bitagira ingano kubera guterera umusozi tuvuye gutunda ibyo kurya twikorera ibiryo bishyushye iminota igera kuri 12 ibi rero biratugora kuko umuntu agenda ashya ku mutwe ndetse iyo batetse ibishyimbo cyangwa amashu arimo isosi bigenda bitumenekaho ku myambaro y'ishuri ikindi nta kintu mwarimu yatwigisha mu gihe amasaha yo kurya ageze ngo tuzacyumve niyo hari somo yatangiye hakagera amasaha yo kurya icyo gihe twese ishuri riratunanira kuri we abona babonye inzu yo kuriramo ku gasozi byabafasha kwiga neza kuko baruhuka imvune no gutwikwa n'ibibiryo bishyushye bajya kwikorera buri munsi umwe mu babyeyi barerera muri iri shuri witwa Muhawenimana Ansira avuga yuko bimutera isoni ndetse bikamutera impungenge zikomeye iyo areba abana bikoreye ibyo kurya mu rugendo rw'igice cya kilometero yagize ati abanyeshuri ba hano ni nk'abacakara bamwe iyo bazamuka kuri uriya musozi ibiryo barabimena urumva rero ko niba batariye ngo bahage kubera ko ibiryo byamenetse no kwiga ntabwo biba bakize neza ngo bafate hari n'uherutse kwitura hasi akaguru karatsikira ariko we aramira ibyo kurya kugira ngo abandi bana bataza kubwirirwa aha rero turifuza ko hakubakwa nibura igikoni naho abana barira hanyuma bakareka guhora birukankana ibyo kurya ku mitwe kandi kubera izo mpamvu abana banafata amafunguro saa munani ibintu we uyu mubyeyi abona ko bidindiza iterambere ry'aba banyeshuri ndetse n'imyigire muri rusange Mukafeza Solange umuyobozi w'urwunge rw'amashuri rwabirira yemeza ko kuba abana baza gutwara ibyo kurya bishyushye bakabyurirana umusozi ari ikibazo gikomeye ndetse ko kibahangayikishije bikomeye cyane yagize ati ubundi ikigo ni kimwe ariko igice cyo hejuru y'umusozi nibo baza gufata ibyo kurya kuko hano hubatswe amashuri abanza n'ayisumbuye iki kibazo cyo kuba nta gikoni dufite ubuyobozi bw'akarere burakizi ndetse twizeye yuko buzadukorera ubuvugizi kandi twarabibajije batubwira yuko na Minisiteri y'Uburezi Minedike iki kibazo ikizi dutegereje ko umwaka utaha tuzaba dufite igikoni nk'uko twagiye tubyizezwa mu bihe bitandukanye iki kigo cyabirira kugeza ubu gifite abanyeshuri basaga 1,500 biga mu mashuri abanza n'ayisumbuye aba akaba ari bo bahura n'iki kigeragezo cyo kwikorera ibyo kurya bishyushye babizamukana umusozi ubundi bakabijyana kubirya hejuru y'umusozi turagusaba ko wadutera inkunga uyu munsi ukareba munsi y'ikino kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa abone ugakandaho n'akazogera kahaza ukagakandaho kugira ngo wemeze ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora nimero ya mbere mu kuzajya uhora ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi nimukomeze mugire ibihe byiza kandi muhahe muronke